nayinjye ukubwira ngo hunga udapfa ngo umugabo yananiye ubwo ni kujya mu bapfumu ngende nje kumushakira twatundi bamusasira harya buriya nidushuru zabigenza ute azakudiha amatwa yanyeganyeze ngize imyicarire yacu ndetse ikamenya n'imigendere yacu ikamenya imihagurukire yawe ikamenya n'imivugire yawe nta kintu kijya gihishwa imana ngo urabikora nka kwihorera ukibuka aririmba nka kureka ugasambana ukaza ukaririmba nka kureka mbese ukabikora nka kureka ngo ukibwira ko mpanwe nawe ngariko ibyo byose urabikora nkagira gute nka kwihorera ngariko umunsi umwe nzabishyira ku karubanda ari ukuntu wumva byagiyemo neza wumva byakunze wava gusenga ugasanga umugabo ahagaze ku muryango n'umuhini hatura yinjiramo ndagukubita cyorere nawe ukahita uhagarara ati n'ubundi wari waratinze kumbwira n'ubundi gahunda ni ukugenda n'inyagasamburira rema nubwo rirema ntago iryo soko ari ryawe hari ukuntu nawe wamennye ibisate by'amabuye hari ukuntu nawe byakugendekeye ushobora kumva urimo neza wasenze wumva byemeye ariko wagera mu rugo ugasanga umwana amenye itasi ukahita umbwira ati mva imbere wa gicucu ibisate ntabwo biba bimenetse ngo imana yambwiye ubukwe ukajya wigira utya ngo abahanuzi baravangiwe ukajya wigira utya kandi iyo utashye bamaze kubikubwira uhita ukubita umusomo hariya n'umuhungu ngo imana yambwiye ubukwe mukanya warakabara gukabakabye ngo imana yambwiye ubukwe ubwo bukwe buzaca hehe n'ubundi ko wari inkoni itarashya wakongeye ukibariza ibisate by'amabuye ukazamuka umusozi imana ikongera ikandika amagambo nk'ayo yanditseho mbere irimo irakubwira ngo ongera wibarize ibisate by'iki by'amabuye ngo ongera ubizamukane ku musozi ngo irongera yandikeho nk'ibyo yari yanditseho mbere dushimire Yesu wagiye ku musaraba akabambwa twebwe tukabamburwa akambirwa ikamba ry'amaha tugahabwa agaciro agakubitwa inkoni tukabagwa agaciro igihugu cyiza kiradutegereje mu ijuru kizicarwamo n'abatowe na Yesu haleluya shimye imana muri iki gitondo kubera ko yarwanyiranesha yitaza kurwanya ngo ineshe ntago mba ndi hano nawe ntago buri aho ngaho mvugira ngo amina cyane haleluya iki ni ikimenyetso cy'uko yagize gute yanesheje amazina n'uwingabire Fiona mfite umutware n'abana nteranira ahangaha haleluya nabyutse rero nisanga amaboko ari gukora kandi nawe ndabona arimo anyeganyega ntacyo bitwaye haleluya nambutse numva ibirenge biremewe ntabwo byabaye pararize vuga ngo amina cyane haleluya mvuze numva umunwa uravuga ntabwo wabaye ikiragi vuga ngo amina cyane haleluya ngizo n'imbaraga z'imana ntago ari ku bwacu ni ku bw'imbaraga zande nimubyumvishe komera wese amashyi cyane nimba ntacyo bitwaye sema haleluya ngo uyu munsi dufite umugisha twawugabiwe n'imana yari yarawutwemereye nimuwakire uyu munsi dufite umugisha twawugabiwe n'imana yari yarawutwemereye nimuwakire mwewe yari yarawubemereye nimuwakire yemwe we yari yarawutwemereye nimuwakire dushimire Yesu wagiye ku musaraba akabambwa twebwe tukabamburwa akambirwa ikamba ry'amaha tugahabwa agaciro agakubitwa inkoni tukabagwa agaciro haleluya izo ni imbaraga z'umwami amen reka twihute tujye mu ijambo ry'imana ntacyo bitwaye haleluya mbwirira mugenzi wawe ngo ntugasuzugure inzira yose imana ikunyujijemo kuko ishobora kuguhuza n'igisubizo cyawe wowe wabonaga ko ari ibyago n'amakuba kumba uri gusatira igisubizo cyawe amina
Haleluya tugiye gusoma ijambo ry'Imana riri mu gutegeka kwa kabiri riri mu gutegeka kwa kabiri fuganga mina cyane haleluya sema amen ugutegeka kwa kabiri bice 10 fuganga mina cyane umurongo wa mbere haleluya twahageze ni page 180 mu isezerano rya kera dusome twihuse icyo gihe Uwiteka arambwira ati wibarize ibisate bibiri by'amabuye bisa n'ibya mbere uzamuke unsange ku musozi kandi ubaze n'isanduku mu giti nange ndandika kuri ibyo bisate amagambo yari ku bya mbere wamenye maze ubishyire muri iyo sanduku vuga ngamina cyane nuko mbaza isanduku mu mushita mbaza n'ibisate bibiri by'amabuye bisa by'amabuye haleluya ngo nuko mbaza isanduku mu mushita mbaza n'ibisate bibiri by'amabuye bisa n'ibya mbere nzamuka uwo musozi mfashe ibyo bisate byombi mu maboko yandika kuri ibyo bisate amagambo amwe nayo yanditseho mbere ariyo mategeko 10 Uwiteka yababwiriye kuri uwo musozi ari hagati mu muriro kuri wa munsi witeraniro Uwiteka arabimpa amen sema haleluya twongere twihute tuvireyo rimwe dusome n'ubundi gutegeka kwa kabiri ibice 33 umurongo wa 11 ni hafi aho ngaho ibice 33 umurongo wa 11 umutwe w'amagambo ravuze ngo Mose asabira imiryango y'Abisiraheli umugisha sema haleluya Uwiteka ujye uha umugisha ubutunzi bwe ujye wemera umurimo w'amaboko ye ujye uhinguranya urukenyerero rw'abamwanga n'urw'abamuhagurukiye kugira ngo batazongera kubyuka amen sema haleluya ijambo ry'Uwiteka riratubwiye ngo Mose yarabwiwe ngo nazamuke vuga ngamina cyane ngazamukane ngo nabaze ibisate ngo byamabuye ngo bisa n'ibya mbere yagize gute yamenye sema haleluya ese mure kunyumva sema amen aya magambo yayabwirwaga ubwo yagiye ku musozi agiye gusengera abisiraheli muzi ko yarahawe kuyobora abisiraheli vuga ngamina cyane ariko ngajya ku musozi agiye gusabira abisiraheli ngageza imana imi bisate by'amabuye ngo yandikaho n'amategeko ariko ngatsira aho ngaho yamaze iminsi 40 ngo n'amajoro 40 vuga ngamina cyane ngarimo atitiriza imana arimo avugana n'imana ariko muri ako kanya ngo imana iramubwira ngo manuka ngo ujye kureba ubwoko bwawe ngo bwagize gute ngo bwangomeye sema haleluya sema amen haleluya imana iramubwira ngo ndebye mu bwoko bwawe icyo gihe ntabwo bwari ubwoko bw'imana ahubwo bwahindutse ubwoko bw'iki bwa Mose bitewe n'ibyo bari bagize gute bari bakoze vuga ngamina cyane ngo Mose amanukana ariko byabisate haleluya arabimanukana ngagezeyo ngasanga abisiraheli biyemeye iyindi mana nimuvuge ngo amen haleluya ngo Mose ngabyitegereze yibuka iby'Imana yabakoreye yibuka ko ijoro ryageraga ngo abe inkingi y'igicu ikaba inkingi y'umuriro ikabagenda imbere ku manywa ijoro ryagera inkingi y'igicu ikabagenda imbere ibyo byose arabikusanya yibuka ko yabambukije inyanja itukura ibyo byose arabikusanya ahita agira umubabaro vuga ngamina cyane
Hallelujah. Agira umubabaro bya bisate by'amabuye agira gute arabirekura birameneka nimumvugire ngamena. Hallelujah. Ibisate by'amabuye bigira gute birameneka bitimara kumeneka yumva ijwi riramubwiye ngo witekeri yamubwiye ngo nshingiye ku by'ubwoko bwanjye bwawe bwakoze mwese ndagira gute ndabarimbura. Hallelujah. Mose agira umubabaro bw'ijambo uwiteka yaragize gute yaravuze vuga ngamina cyane ngako kanya ngarasenga ngo yongera ahita arapfukama arongera ngarapfukama ngo arongera arasenga ngo yongera amara amajoro 40 ngo n'iminsi 40 ngari gusabira isi abisiraheli sema amen. Hallelujah. Ngarongera arasenga ngari gusabira ubwoko bw'iki bw'abisiraheli bari bagomeye Imana. Mumvugire ngo amen. Yongeraho iminsi 40 n'amajoro 40. Murumva Mose yarasenze iminsi ngahe? Hallelujah. Urumva yahise asenga amasengesho yikubye bitewe n'ibyo abisiraheli bagize gute bari bakoze. Hallelujah. Ariko ngarasenga ngo yinginge uwiteka mu kwinginga uwiteka irababarira ngariko irababwira ngo harukuni zajya ibigenza ruto ruto namwe mwarabisomye amen. Hallelujah. Nariko yongera kugira umubabaro nkuko Aroni yari agiye kurimburwa ako kanya kubera ko niwe wabumbye cya kimasa. Hallelujah. Agira umuhate wo kumusabira Imana irongera iramwumva vuga ngamina cyane irangiza mbese irangiza ibagirira iki impuhwe sema amen. Hallelujah. Rero uwiteka arangije abwira Mose ngo niyongere abazi ibisate ngo by'amabuye ngo yongera bizamukane ku musozi. Hari ukuntu nawe wamenye ibisate by'amabuye, hari ukuntu nawe byakugendekeye. Hallelujah. Hari ukuntu byakugendekeye ushobora kumva urimo neza wasenze wumva byemeye ariko wagera mu rugo ugasanga umwana amenye itasi kwahita umbwira ati mva imbere wagicucu ibisate ntabwo biba bimenetse. Hari ukuntu wumva byagiyemo neza wumva byakunze wava gusenga ugasanga umugabo ahagaze ku muryango n'umuhini haturayinjiramo ndagukubita cyorere nawe ukahita uhagarara ati n'ubundi wari waratinze kumbwira n'ubundi gahunda ni ukugenda n'inyagasambu rirarema nubwo rirema ntabwo iryo soko ari iryawe. Hallelujah. Nubwo rirema isoko ntabwo ari iryawe. Hallelujah. Hari ukuntu rero nawe wumva ibisate byagize gute byamenetse ariko yakakanya n'aya masaha irimo irakubwira ngo ongera wibarize ibisate by'iki by'amabuye vuga ngamina cyane ngo ongera ubizamukane ku musozi ngo irongera yandikeho nk'ibyo yari yanditseho mbere sema haleluya icyubahiro ni icy'Imana. Haleluya. Nababwiye ngo uko bizagenda kose Imana ngira tuzi kuruta uko twebwe twiyizi. Haleluya. Ngizi imyicarire yacu ndetse ikamenya n'imigendere yacu ikamenya imihagurukire yawe ikamenya n'imivugire yawe vuga ngamina cyane nta kintu kijya gihishwa Imana sema amen. Nasomye ijambo rirambwira ngo urabikora nka kwihorera ukibuka aririmba nka kureka ugasambana ukaza ukaririmba nka kureka mbese ukabikora nka kureka gukwibwira ko mpanwe nawe ngariko ibyo byose urabikora nkagira gute nka kwihorera ngariko umunsi umwe nzabishyira ku karubanda. Haleluya. Ngo umunsi umwe izagira gute vuga ngamina cyane. Haleluya. Narindi mbabwira ngo ntugasuzugura inzira Imana yose igize gute ikunyujijemo. Hari igihe ikunyuza mu bikomeye ngo kubwahakomeye niho hava iki amakoma vuga ngamina cyane wikwinubira icyo kigeragezo Imana niza kugutabara izavunja izakura mwesheke wamaze mu minsi muri ugenda rwa rugendo sema amen. Mukristo ari magenda yageze muri gahinda gasaze vuga ngamina cyane mbese ariko kuko yari afite ibyiringiro mu mutima we ntabwo yacogoye ngo yarakomeje aragenda uwari wamukurikiye ngo asaye urasubira inyuma vuga ngamina cyane ariko ngaragumiza aramvansa arakomeza aragira gute aragenda. Haleluya. Ngo mubwiriza butumwa
ngo nibwo yamwitegereje ngaramubona ngamuhereza akaboko ngariko ngaramubaza ngo ugenda muri isayo nta mabuye wabonye ngo wakandagiyeho vuga ngamina cyane nubwo tugenda mu isayo gahinda gasaza ariko harimo iki harimo amabuye yo gukandagiraho komera Yesu amashini mu byumvishije haleluya afata urwo rugendo rero yabitewe n'iki yamenye ko umudugudu w'iwabo hari umudugudu w'irimbukiro arangiza avuga ngo reka mpunge kare haleluya aravuga ngo reka mpunge kare ngo ndetse agerageza kubwira umugore n'abana abana barabyanga baramubaza ngo urajyaho ngo ariko warakomeza agira gute arahunga vuga ngamina cyane muri iki gitondo nari njye kukubwira ngo hunga udapfa vuga ngamina cyane haleluya ngo ariko aragumiza agira gute arahunga haleluya imana rero ntabwo wamenya uburyo yaguhuza n'igisubizo cyawe ushobora kubyuka mu gitondo wumva byanze ukavuga ati reka mbe nizembagiza ugahura n'umuntu igahanga ngo imana ikuntumyeho akira kamvirope ako kanya ntuhita utaha useka ntabwo imana iba igusekeje haleluya niyo mpamvu Sawuli ajya kuba umwami byaciye kuri se indogobe za Shakishi zirabura zimaze kubura Sawuli agenda agiye kuzishaka vuga ngamina cyane kugushaka izo ndogobe niwe havuyemo no kuba iki umwami haleluya reka kwirwanirira ukurwanirira agize gute arahari ngo umugabo yananiye ubwo ni kujya mu bapfumu ngende njye kumushakira twa tundi bamusasira harya buriya nidushira uzabigenza ute azakudiha nidushira ujye uvuga ati ndabigenza nte na twa dufaranga watwaraga wenda twashize maze akudihe pe amatwa yanyeganyeza vuga ngamina cyane ariko haleluya umuririmbyi yararirimbye ngo mwijuru ufite umuntu ugize gute umvugira ngo kandi uwo ni umukuru w'abatambyi ngo kandi ngo yitwa rukundo haleluya mwijuru imbere y'imana dufite umuntu ugira gute utuvugira sema amen uko bizagenda kose irakuzi kandi iragusobanukiwe kandi nibyo uri kunyuramo igize gute irabibona avuga ngo amina cyane Sawuli yabaye umwami ari gushaka indogobe za se Samweli arangije akimukubita amaso yibuka ko yabwiwe ko azimika umwami haleluya yibuka ko yabwiwe yuko azimika iki umwami ngo arangije amujyana ku kanunga ngo abanza amutekera ibibyibushye vuga ngo amira cyane haleluya arangije abanza kumutekera ibibyibushye arangije amusukaho amavuta vuga ngo amina cyane aramubwira ati ngaho genda hati ikimenyetso cya mbere hari ahantu uzagera usanga abahanuzi barimo barigira gutya vuga ngo amina cyane haleluya ibyo tubiheshwa n'iki rero ni ugukiranuka vuga ngo amina cyane password ni iyo gukiranuka gusa sema amen haleluya nari ndimo mvuga ngo umwana iyo yanze akazi aba ari kwanga n'umushahara vuga ngo amina cyane umwana iyo yanze akazi aba yanga n'iki umushahara haleluya sema haleluya umwana iyo yanze akazi aba arimo kwepa n'umushahara ubwo iyo wanze gusenga ubwo uba ufite ibyo uri kujyamo haleluya sema haleluya hari abantu bavuga ngo abarokore ni abasazi babona uzinduka ngo ugenda ngo uriya nta kintu amaze ni uwo kwirwa yirukanka gusa haleluya kandi ijambo ryarambwiye ngo dusenge ubudasiba kandi dutitirize irongera riravuga ngo egera imana nayo izagira gute izakwegera irongera ivuga ikintu gikomeye iravuga ngo mukomange ngo muzakingurirwa ngo muhamagare muzagira mute izabita sema haleluya ibyo tubiheshwa n'iki ni ugukiranuka haleluya sema haleluya sema haleluya imana ifite ibanga umuririmbyi yararirimbye aravuga ngo harimo akabanga ibi bintu birimo gu kandi ibi bintu birakora ntabwo bikora abakristo baroko ntabwo bikora ibi bintu birakora ni ukuri sema haleluya twasomye irindi jambo riri n'ubundi mu gutegeka kwa kabiri ibice 33 umurongo wa 11 vuga ngo amina cyane haleluya ijambo ryatubwiye ngo iki ryatubwiye ngo uwiteka ujye uha umugisha imirimo y'amaboko ye vuga ngo amina cyane ubwo ni imirimo y'amaboko yande
mvugira ngo amina ariko haleluya iravuze ngo witeka ngo ujye umugisha imirimo y'amaboko yanje haleluya haleluya ujye umugisha imirimo y'amaboko yanje ngo ujye uhinguranya urukenyerero ngo rwabamuhagurukiye ngo n'urwabamwanga kugira ngo atazongera kugira gute haleluya imana ntago iyobewe ko dufite ibintu bitugose kandi bigize gute bituzengurutse ariko icyo dusabwa no gusenga tugashikama njya nkunda kubwira abantu ngo iyo wazanywe n'umuntu iyo aguye nawe uragwa iyo waza waje wizanye iyo bakuvuze usubira inyuma kandi umuririmbyi wari ukomeje yaravuze ngo ntago azacogozwa n'icamugongo ngo cyereka abazimubwira ngaho ngaho nibo bazagwa kugira ngo amina cyane haleluya uriya muririmbyi yari ari mu rugendo neza ariko ntabwo yabuze ibintu byamwitambika mu rugendo ariko arangije aravuga ngo niyo byaza ntabwo bizandekesha inzira yanjye vuga ngo amina cyane haleluya nubwo haza ibikomeye ntabwo bizatubuza kugenda ntabwo bizatubuza kugira gute gutambuka iri jambo ryavuzwe na Mose ari guha Abisirayeli umugisha agiye gupfa amenya yuko agiye gutanga ngo arangije arabasengera arabasabira vuga ngo amina cyane aravuga ngo uwiteka aba bantu bawe ngo uzabahire mu byo bazagira gute bazakora byose arangije arababwira ngo bahinga bazeze vuga ngo amina cyane abacuruza bazunguke vuga ngo amina cyane iravuga arangije hasi yibuka ko nubwo ibyo byose bihari ariko hari ibyago n'amakuba haleluya yari yabonye ko hari iki hari ababisha arangije aravuga ngo ujye ukubitira hehe mu rukenyerero urwo bahagurukiye abakozi b'imana urwo bahagurukiye abanyamasengesho urwo bahagurukiye korari atujye ukubitira mu rukenyerero haleluya aravuga ngo ujye ukubitira hehe nimba ubyumvise komera yesu amasetsa sema haleluya ujye ukubitira hehe nibwo nasomye ijambo ni muri Yeremiya rimbwira ngo farawo icyo agira ni imihindo gusa no gutontoma ngo ni imihindo agira gusa ngo kubera ko yirengagije itegeko haleluya ibitontoma rero biraziritse ntabwo mbese ni ugutinyira ubusa ibiriya bintu bitontoma bigize gute biraziritse farawo rero yaratontomaga abisirayeli bakahita baca bugufi haleluya yababwira ngo mukame bakahita bagira vuba kubera ko bari gutinya farawo ariko nasomye ijambo rirambwira ngo farawo ni umuhindo agira gusa kubera ko yirengagije iki itegeko nimukomere yesu amashyi cyane haleluya icyo farawo agira ni imihindo kubera ko yirengagije iki haleluya sema haleluya imana izi ubwenge kandi ni umukozi w'umuhanga njya nyikundira ko itajya yerekwa ahubwo irirebera niyo mpamvu ibyo wakoreye mu bwihisho bijya bijya ku karubanda utazi nk'uko bigenze ugasambana imana ikakwihorera ejo tukakubona byagenze kwa kundi kwaje bakakubaza ati se washatse ryari ngo yewe ngo nuko byagenze kandi buriya ntabwo wasanga atari ubwa mbere wari ubikoze ukongera ngo imana yambwiye ubukwe ukajya wigira utya ngo abahanuzi baravangiwe ukajya wigira utya kandi iyo utashye bamaze kubikubwira uhita ukubita umusomo hariya n'umuhungu ngo imana yambwiye ubukwe mu kanya warakabara gukabakabye ngo imana yambwiye ubukwe ubwo bukwe buzaca hehe n'ubundi ko wari uyibona itaracya wakongeye ukibariza ibisate by'amabuye ukazamuka umusozi imana ikongera ikandikaho amagambo nk'ayo yanditseho mbere ubwo muranyanze vuga ngo amina cyane haleluya ntabwo abahanuzi bavangiwe ibyo bakubwiye ni ukuri ariko nguca mu isezerano ari nta mpamvu ubwo se ntuba wariciyemo rata ubwo se warenganye uwabikubwiye mukozi w'imana ku cyumweru yaratubwiye ngo ukaza gusenga tiri ati imana irambwiye ngo izakurinda ukahita ucyura ko ngaho ukahita utaha haleluya ejo waca munsi y'ikamyo ukavuga ngo imana yarambwiye ngo irandinda nta n'ubwo uzi yakubwiye ngo izakurinda ibiki ubwo nyine ukagenda ngo imana yarambwiye izandinda amasezerano arabagarirwa nshuti y'imana nimukomere yesu amase niba mubyumvishe isezerano rirabagarirwa haleluya reka dusenge
reka dusoze Izayi nigire hino tugiye gusoreza muri Yeremiya ibice bitandatu umurongo wa 15 Izayi naza usome ndahita nsoze Yeremiya igice cya 6 umurongo wa 15 harimo ijambo rivuga ngo mbese nta soni bagize bamaze gukora ibizira oya ntabwo bakozwe n'isoni haba no guhonga mu maso Imana dutabara amen iryo jambo nanjye naribonye muri bibiliya ntaga ari nge waryanditse vuga ngo haleluya ariko riravuze ngese nta soni wagize ukora biriya bintu byose nge ntabonye n'umukozi w'Imana atabonye nande atabonye ese nta soni wagize ngariko ijisho rireba hose ntaho rigira gute ntaho rihishwa ndagira ngo uhaguruke dusengane Imana nimba wumva hari ijambo mbese ririmo rikurega rigukora ku mutima uhaguruke dusengane Imana ese nta soni wagize ntazo wagize ubwo wakoraga ibizira ariko riratubwiye ngo hoya ngo habe no guhonga mu maso vuga ngo amina cyane ndagira ngo muhaguruke dusengane Imana abantu bamenye ibisate by'amabuye n'abantu batageze isoni muhaguruke uwiteka dutabare murakoze Yesu akabampera umugisha reka umukozi w'Imana dusengere Yesu aguha umugisha tugiye gusenga Imana ariko nta jambo ry'Imana rya rimanukira ubusa umuntu yumva hari aho Satani yamurashe umwambi iki ni igihe cyo kwihanduza umwambi Satani ashobora kuba yarakurashe kugira ngo dukomeze kuba imbere y'Imana tumeze neza urakoze Imana yo mu ijuru ni wewe wera kandi ukeza abanduye muri nimbyararirimba aravuga ngo gira umwete winjire mu maraso ya Yesu uzashiraho inenge mu mutima wanduye turasenze ngo ababene data bose bahagurukiye imbere y'Imana n'abadahagurutse n'umuntu wese ari kwingingira mu mutima kugira ngo Imana imwereze imbere y'ijambo ryayo turasabye ngo amaraso ya Yesu ayo Yesu yamenye yo gukuraho ibyaha by'abari mu isi uwiteka utunganye ubugingo bw'abera asante Yesu urakoze kubw'imbabazi zawe n'ijambo ryawe muja wawe umuha umugisha kandi ukomeze kwezira itorero kugira ngo dukomeze kugwiza imbaraga imbere yawe tugukomeye amashyi kubw'ijambo ryawe izina rya Yesu